iyi si yuzuye ibibi, iyi si yuzuye ingorane, yuzuye ibikomere. Intambwe ya mbere navuga ngo birakomeye gukira ibikomere, ariko kandi birashoboka. Bishoboka he? Ntabwo iyi si wayiburamo ibintu bikomeretsa, biruzuye, birahari, tubisanga hirya no hino, kandi bikomeretsa abakijijwe, bigakomeretsa abadakijijwe, bigakomeretsa abubaha Imana n'abatayitayeho. Nuvuga ngo iyi si irimo ibibi bitewe nuko ari isi iri munsi y'ubutware bw'icyaha. Hari abantu benshi banakijijwe bafite agahinda kabo bagakomeje muri ubwo buryo, bavuga ngo nzarinda mpfa ntamubabariye, nzarinda mpfa ntibagiwe, nzarinda. Nuvuga ngo imibabaro arayikomeje, yaretse ibyaha, yaretse ibindi bintu byinshi. Rero navuga ngo umuti urahari wo gukira ibikomere, kandi ibikomeretsa bigihari, ariko uwo muti kuko usa nk'uworoheje, ahubwo abantu bawusuzugura cyangwa se ntibawuhe agaciro. Yesu ashimwe, muraho neza. Reka rero dufatanye gusenga, hanyuma tuganire ku ijambo ry'Imana. Basabye ko twaganira ku ijambo rivuga ngo gukira ibikomere kandi ibikomeretsa bigihari. Dutuye mu isi irimo ibikomeretsa nta kabuza, rero nifuza ko twavuga amagambo makeya ko Umwuka w'Imana afasha uburyo dushobora gukira ibikomere kandi ibikomeretsa bigihari. Reka dufatanye gusenga, Imana ibahe umugisha. Data, mu izina rya Yesu nongeye kuguha icyubahiro ku bw'aka kanya keza uduhaye ko kubana n'abahungu bawe n'abakobwa bawe hirya no hino. Mwami, washobora kumva ururimi tuvuga, ngaho tugire neza, mwigisha mwiza, bana natwe, utwigishe, uduhugure kandi uduhindure. Ndasenze kugira ngo ntaba amagambo gusa, ahubwo bimanukane n'imbaraga zikiza. Iyi si yuzuye abantu bafite ibikomere byinshi by'uburyo bwinshi, ibikomeye, ibisa nk'ibyoroshye, ibikomeye cyane umuntu atabasha no kuvuga, birenze ubwenge bwacu. Ndasenze Mwuka Wera kugira ngo ibyo byose ubikoreho, maze udukize kubw'imbaraga zawe, udukize kubw'ubuntu bwawe, maze Mwami dukoreshe tuguwe neza, twuzuye amahoro tubonera muri Kristo Yesu. Ngaho bana natwe, tugire neza, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Tugiye gufata akanya kuganira kuri aya magambo ngo gukira ibikomere kandi ibikomeretsa bigihari. Nubura umuntu mukuru urabizi, ntabwo iyi si wayiburamo ibintu bikomeretsa, biruzuye, birahari, tubisanga hirya no hino, kandi bikomeretsa abakijijwe, bigakomeretsa abadakijijwe, bigakomeretsa abubaha Imana n'abatayitayeho. Nuvuga ngo iyi si irimo ibibi bitewe nuko ari isi iri munsi y'ubutware bw'icyaha. Turafatanya no kuvuga muri makeya dufashijwe n'Umwuka w'Imana. Imana ikugirire neza. Reka ntangire mvuga ko abantu bose bakuze, wenda kereka akabebe kavutse nk'uyu munsi, byanze bikunze bafite ibintu byabakomerekeje, bishobora kuba bitandukanye, ariko nta muntu mukuru, nta muntu uciye akenge utarahura n'ikintu kimukomeretsa utuye muri iyi si. Ni ukuvuga ngo wenda ibikomere bitugeraho mu buryo butandukanye, ariko twese hari ukuntu tuba twaragiye tubabazwa bikatuzanira ibikomere. Wenda itandukaniro rikaba uburemere bw'igikomere cyakugezeho, uburemere bwo gukomereka k'umutima wawe, ariko umuntu wese utuye mu isi byanze bikunze arakomereka. Igituma dukomereka si ikindi, duhura n'abantu batubabaza. Iyi si irimo ibintu bibabaza, ibyo bintu bitubabaza bikabyara ibikomere. Nk'uko nari mvuze, ibitubabaje n'ubundi biri ku nzego zitandukanye. Hari igihe uhura n'ikintu kikubabaje cyane kigasiga gishenjaguye umutima wawe, hari n'umuntu uhura n'ikibabaje gisa nk'icyoroshye, ariko kuko tudafata ibintu mu buryo bumeze kimwe, kigasiga we kimukomerekeje cyane, kandi undi wenda wahuye nacyo kitamukomerekeje ku rwego rumwe. Rero ibikomere ni rusange mu bantu, ariko ku nzego cyangwa se ku buremere butandukanye, ariko twese ku isi byanze bikunze tuzahura n'ibintu bitubabaza, ndetse nta n'ahantu umuntu yabihungira. Igituma bibaho si ikindi, ni uko iyi si iri munsi y'ubutware bwa Satani. Uvuga ngo ni isi iri mu icyaha, byanze bikunze rero ibikomere bizakugeraho. Hari ibyamaze kukubaho, ibyo nibyo uzi, ibiri imbere ntago ubizi, bizakomeretsa biri imbere ntago ubizi. Hari ibyo umuntu ashobora kwirinda bigakunda, ariko hari ibyo umuntu atakwirinda kuko abigezweho n'abandi bantu bo bafashe umwanzuro wo kutirinda gukomeretsa abandi. Kandi nanone akenshi umuntu yakomerekejwe, iyo umuntu yakuriye mu bintu bitari mu rukundo, biramworohera gukomeretsa. Ni ukuvuga ngo umuntu atanga icyo afite. Ntabwo naguha ku mahoro ntafite mu mutima wanjye, ntabwo nakubwira ijambo ryiza nanjye ntifitemo. Ni ukuvuga ngo niba nanjye nuzuye ibikomere, nuzuye gusharirirwa, nuzuye ibintu bibi byababaje ubuzima bwanjye, bizanyorohera igihe ntakize kuba nanjye nakomeretsa abandi. Ibyo rero bigatuma tuba muri ibyo bibazo bimeze gutyo ahangaha ku isi. Igituma kandi ibyo byose biba ntago ari uko Imana itwanga cyangwa se ari uko Imana yaturetse, oya. Hari amagambo ari mu Byahishuwe igice cya 12 umurongo wa 12
ibyahishuwe 12:12 haravuga ngo nuko rero wajuruwe namwe abari bamwe nimwishime naho wowe wasiwe nawe wanyanja we mugushije ishyano kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi azi yuko afite igihe gito nuvuga ngo Satani arabizi ko afite igihe gitoya azakora uko ashoboye kugira ngo akubabaze kandi igituma ashaka kubabaza cyane no kugira ngo utandukane n'Imana no kugira ngo uzagire ubuzima bugera igihe bwibaza ngo Imana ntiriho yiza ko bihari ntabwo twari kuba dufite ibyago bimeze gutyo. Hari abantu benshi barimo batekereza muri ubu buryo bahuye n'ibintu bibabaza kugeza igihe bavuga ngo Imana ntabwo iriho. Imana iriho ariko Satani yamanukanye ubukana bwinshi yiyemeje kukubabaza kugira ngo uzatandukane n'Imana. Ku isi ukuntu bimeze abantu bamwe bakoreshwa n'Imana abandi bagakoreshwa na Satani. Abakoreshwa n'Imana bakora ibyiza niba abantu tubona bakora ibyiza bitandukanye, hakaba n'abandi bantu bakoreshwa na Satani kugira ngo bakore ibibi. Bimwe baba babitekerejeho ubundi baba batabitekerejeho kuko Satani we atwaza igitugu. Rero ntabwo ibibabaza biri ku isi, ibikomere biri ku isi n'agahinda gahari ntagaruka Imana itatwitayeho, ntagaruka Imana yaturetse, oya nuko isi iri munsi y'ubutware bwa Satani, iri munsi y'icyaha. Ikindi navuga nkiri aha ngaha, isi itegetswe n'umuntu, nuvuga ngo umuntu niwe ufite ubutware hejuru y'isi kandi umuntu yagiye kure y'Imana, nuvuga ngo umuntu yaraguye atandukanywa n'ubwiza bw'Imana. Umuntu rero kuko aganjwe n'icyaha, icyaha kimwuzuye, ibimuvamo ibimusohokamo akenshi biza ari bibi, biza bibabaje. Ntago watanga rusanze abantu bigeze gukundana ejo bakababazanya, si no kubabazanya gusa, umwe akaba ashobora kurambura ikiganza akica undi, akaba yakwica umugore yashatse, yakwica umugabo yashatse, yakwica n'abana cyangwa se abana bakica ababyeyi. Ibyo byose ni ubutware bw'icyaha. Kugarukira Imana kw'abantu niko kugenda kugabanya ibibi no gukomereka. Rero si gitangaza kuba aho uri udukurikira waba ufite ibyagukomerekeje, waba ufite ibyakubabaje, nuko utuye mu isi. Ariko iyi si ntago rwose bivuga ngo Imana irakwanga cyangwa se Imana yarakuretse, ahubwo nuko biri munsi y'ubutware bw'abantu. Iyo turebye muri Zaburi 115 umurongo waho 16, Zaburi 115 umurongo 16 haravuga ngo ijuru ni iry'Uwiteka ariko isi yayihaye abantu. Ni ukuvuga ngo isi iri munsi y'ubutware bw'abantu, abantu barayiyoboye kandi abo bantu ngo narimvuze benshi bari kure y'Imana, bigatuma rero ibibi bakora bigera ku bantu. Ntago Imana ijya imanuka ngo ifata amaboko y'umuntu wari ugiye kugira nabi. Umuntu yafata imbunda akakurasa ukarasika kandi wenda usenga kandi unakijijwe kandi wubaha n'Imana. Umuntu yagambirira kukubeshyera no kukwanga no kugira ikibi kikakugeraho kuko isi nyine iri munsi y'ubutware bw'abantu kandi abantu bagiye kure y'Imana. Rero uko dukwiriye kubigenza muri urugendo rwo kwifuza gukira ibikomere kandi bikomeretsa bigihari, dukwiriye kubanza kumenya ko si gitangaza ko umuntu yakomereka ari hano ku isi. Nkuko nari mvuze, yaba yubaha Imana cyangwa se atayubaha. Iyo tuzi ko bishoboka ko umuntu yakomereka, iyo tuzi ko bishoboka ko umuntu yababazwa, biturinda gutangazwa nabyo, biturinda kwicwa nabyo cyane, ahubwo turamenya ngo isi iri munsi y'ubutware bw'umuntu, umuntu wagiye kure y'Imana, umuntu ukora ibyaha, bigatuma niba dukomeretse bidushoboza guhungira ku Mana tutavumye Imana. Iyo twagize ngo Imana ibifitemo uruhare, tujya mu ruhande rw'abavuma Imana, tuvuga ngo Imana kuki yabyemeye, Imana kuki yemeye ko ibi n'ibi bingeraho, tukibagirwa ko ubutware bwo gukora umuntu abufite, bwo kugira nabi bigakunda umuntu abufite. Ariko iyo twamenye ko iyi si iri munsi y'ubutware bw'abantu kandi abantu bagiye kure y'Imana, bituma iyo twayikomerekemo cyangwa twayibabariyemo tubasha guhungira ku Mana. Imana yacu itugirire neza. Nkomeje nanone kuvuga kuri aya magambo, ibikomeretsa bigihari birashoboka ko umuntu yakira, agakira ibikomere, akagira umutima uguwe neza, akabaho atikingiranye, kuko akenshi umuntu yakomeretse agira tendansi yo guhunga abantu, agasa nkaho aba nyamwigendaho, aba umuntu wigunze, umuntu ubaye wenyine. Birashoboka rero ko iyi si gifite ibikomeretsa we wakira ibikomere, ukabaho unezerewe, ukagira ubuzima, ukabana n'abantu kandi ubuzima bugakomeza. Natangira mvuga ngo bwa mbere ntago byoroshye, nubwo nibwongera nkavuga ngo biroroshye. Bwa mbere navuga ngo ntibyoroshye gukira ibikomere, kuko twitegereje uburyo tuvugana n'abantu, uburyo tubana n'abantu, twasanga abantu benshi bagendana ibikomere kandi bikomeye kandi binini. Imyaka mike yamaze nkora umurimo wo gusengana n'abantu, kuganira n'abantu, nasanze isi yuzuye ibibi byinshi. Hari ibintu umuntu akubwira ukajya ugira ngo ntago byabaye mu Rwanda, ukajya ugira ngo bimeze nka filime z'Abanigeria tujya tureba, ukagira ngo ntago byashoboka ko umuntu byamubaho, ugasanga yabigiriwe n'umuntu wa bugufi, abantu babana mu rugo, abantu ba hafi rwose bo mu muryango. Cyane cyane ko iyo wakomerekejwe n'umuntu wa kure, burya ntago bikugiraho ingaruka zikomeye nko kukomeretswa n'umuntu wakabaye agukunda. Rero iyi si yuzuye ibibi, iyi si yuzuye ingorane, yuzuye ibikomere. Intambwe ya mbere navuga ngo birakomeye gukira ibikomere, ariko kandi birashoboka. Bishoboka hehe? Ni mu Mana. Tuzatangara dusanga ibisubizo byinshi dutanga ku bibazo twibaza, igisubizo ari ukuba muri Kristo neza.
ariko ni koko nicyo gisubizo. Umuntu akabaza we se nakubaka urugo neza gute, kavuga ngo kuba muri Kristo neza. Ese nagira amahoro muri iyi si neza gute, kavuga ati kuba muri Kristo neza. Umuntu akabaza se nakira ibikomere gute by'igihe kirekire kandi birambye, kongera kavuga ngo kuba muri Kristo neza. Kuba muri Kristo neza ni umuti w'ibintu byinshi tukiri hano ku isi. Birashoboka rero ko umuntu yakira ibikomere kandi bikomeretsa bigihari. Ku ruhande rumwe biragoye iyo umuntu ataje muri Kristo, ariko ku rundi ruhande biroroshe iyo yemeye kwinjira muri Kristo neza. Rero navuga ngo umuti urahari wo gukira ibikomere kandi bikomeretsa bigihari, ariko uwo muti kuko usa nk'uworoheje ahubwo abantu bawusuzugura cyangwa se ntibawuhe agaciro. Yesu yarivugiye mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohani ibice 16 umurongo wa 33, Yohana 16:33, yaravuze ngo ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri njye. Mu isi mugira umubabaro ariko nimuhumure nanesheje isi. Ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri njye. Mu isi mugira umubabaro ariko nimuhumure nanesheje isi. Yesu yavuze ayo magambo umuntu atayatinzeho yakumva ari amagambo yoroheje, ariko mu by'ukuri ni amagambo ari mu buzima bwa gikristo bushobora kunezerwa umuntu ayakurikije, umuntu akayabamo. Yavuze arahamya aravuga ngo mu isi mugira umubabaro ariko noneho muri njyewe mugira amahoro. Ni ukuvuga ngo mu isi nta garanti Yesu yigeze atanga ko nta mibabaro tuzahabonera, kandi imibabaro nizana gukomereka, nizana kubabara k'umutima, nizana umutima gushenjagurika no kugirirwa nabi. Rero ntabwo Yesu yigeze atanga garanti ko mu isi nta mibabaro tuzahagirira, ariko ahantu yavuze ngo birashoboka ko umuntu yahagirira amahoro ni muri we. Ngo muri njye, ngo ibyo mbibabwire kugira ngo mugire amahoro muri njye. Mu isi mugira umubabaro ariko nimuhumure nanesheje isi. Muri Kristo ni he? Navuga ngo muri Kristo hameze nk'ahantu, ni nk'ahantu wakwinjira ukahahindura ubuturo. Iyo umuntu yinjiye muri Kristo hakamuhindukira ubuturo akinjiramo wese, birashoboka ko yahagirira amahoro kandi agituranye n'ibikomeretsa, akibana n'abakomeretsa batarekeye aho kumubabaza. Ndahamya neza ko umuntu wese mukuru, umuntu wese ufite ubwenge, ntabwo ashobora kuvuga ngo abantu bose barankunda ijana ku ijana, ngo nta muntu uzangirira nabi. Abantu bazakugirira nabi unatangara, wibaze n'icyo baguhoye, wibaze n'icyo bari bubyungukiremo, ariko si ikindi nuko abantu bamwe bakoreshwa na Satani, abandi bagakoreshwa n'Imana. Uko rero Yesu yavuze ngo muri njye mushobora kugira amahoro ariko mu isi ho mugira umubabaro, akagerekaho ngo nimuhumure nanesheje isi. Ni hehe hantu rero twakirira ibikomere kandi bikomeretsa bigihari? Reka mvuge ngo ni muri Kristo, kwinjiramo neza, kuko muri we hameze nk'ahantu wakwinjira ukinjiramo wese hagaguhindukira nk'ubuturo. Abakiri ibikomere rero ni abantu bemeye kwinjiramo wese, ntagira agace na kamwe asigaza inyuma. Muri urugendo rwa gikristo tubwijanye ukuri, uburyo twinjira muri Kristo burya ntago bingana. Hari abantu bemeye kwinjiramo bose ntagira agace na kamwe asiga inyuma. Hari abandi bajyanye mu duce dukeya tubagize, niba ariko navuga bajyanye mu duce dukeya twibibagize, ariko kugira ngo ukire neza, ugira amahoro menshi ukiri muri iyi si, ukiri ibikomere kandi bikomeretsa bigihari, nuko wakwemera kwinjira muri Kristo wese, nta gace na kamwe usize inyuma. Yesu yaratubwiye nanone ngo ashobora kuturuhura nitwemera ariko kumwigiraho. Uyu murongo cyangwa se imirongo abantu bajya bafataho agace bigatuma bataruhuka by'ukuri. Iyo ndebye mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 11 umurongo wa 28 kugeza ku murongo wa 29. Matayo 11:28 kugeza ku 29 haravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Ngisoma iyi mirongo ndakwifuriza ko wajya usoma Bibiliya ugenda buke buke, nibwo ubyuza neza, nibwo bikwinjira neza bikabasha kugirira umusaruro. Yavuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Mbibutse ko igikomere kiremera, umuntu aragenda agahinduka nk'umukecuru, agahinduka nk'umusaza kubera imibabaro. Nuvuga ngo imibabaro iremerera umuntu, ntimuhindura nk'umusaza n'umukecuru gusa, iragenda ikamutera n'izindi ndwara n'agahinda kimbitse ntabona uko mvuga. Rero Yesu yaravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Nuvuga ngo muri Kristo harimo ikiruhuko, ariko kugira ngo icyo kiruhuko tukinjiremo, uyu murongo ukomeza hasi ukavuga ngo hanyuma mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Nuvuga ngo kugira ngo turuhukire muri we, natwe hari icyo dusabwa gukora. Icyo dusabwa gukora ni iki ngiki cyo ku murongo 29. Umurongo 28 ni uruhare rwa Kristo, ni uruhare rw'Imana. Yavuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe ni munsange ndabaruhura. Uyu murongo ndawukunda kubera ko nta muntu wo kwisi wakwiterereza abantu barushye. Buri abantu barushye baravuna, abantu barushye ntibakundika,
ntago bagirira neza ngo babibone, ntibashima kuko nyine baba baravunitse umutima, ubu harababaye. Kubana n'umuntu unezerewe wishimye biraryoha, bizana amahoro, umuntu wese aba yumva yazengurukwa n'abantu bameze nk'abo ngabo. Ariko Yesu wenyine watinyutse aravuga ngo indushyi zose, abarushye bose, abo bananiranye batabasha kubaho, abo ngabo unezeza ntibabyumva, bukunda ntibakundike. Yesu yaratinyutse aravuga ngo abo bose nibaze bansange ndabaruhura. Uwo mugabo ukwiriye kumwizera, umugabo ukwiriye kumuha ubuzima bwawe ari nta gace na kamwe usigaje. Ni ukuvuga ngo rero uwo ni umurimo we wo kuruhura abarushye bose n'abaremerewe uko baba bangana kose, afite imbaraga zo kubaruhura. Uruhare rwacu rero ruri ku murongo wa 29. Aravuga ngo twebwe abarushye nitwemere kuba abagaragu be tumwigireho. Mwibuke ko kumubera abagaragu ari mwavuga ntago kuba imbata cyangwa ngo tuzaneho ikintu nagereranya wenda n'ubukoroni, oya, kuko araza kutubwira ngo kumukorera we biroroshye, ntago umutwaro we uremere. Ngo mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho. Iyo dukoresheje ijambo ryo kuba umugaragu, mwibuke ko Yesu ari umwami, Imana ni umwami, biradusaba kumwumvira. Umwami bamwumvira burya batagishije impaka, bamwumvira batabashe kuvuga ngo ariko ibinda byimvamo ibisimbyimo. Ni inyungu zacu, tuzabikuramo uburyohe, tuzabikuramo kugubwa neza, kumvira Imana. Aravuga ngo mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwa neza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Icyo Yesu yifuza kugira ngo ubashe kuruhuka cyangwa icyo gusaba ni ukugira ngo wemere kumwigiraho. Iyo umuntu atayemeye kumwigiraho, agumana uburuhe bwe, agumana iminaniro ye. Nubwo yaduhaye iyo invitation ngo yemwe abarushye mwese n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura, ariko abantu badatera intambwe yo kwemera kumwigiraho ntago bajya baruhuka, bagumana imiruho yabo kandi basa nk'abinjiye muri Kristo. Rero urugendo rwo kwemera kumwigiraho tukabikora nk'uko abidusabye, ni narwo rugendo rwo gukira ibikomere kandi bikomeretsa bigihari. Ni ukuvuga ngo niba mwigiyeho byimbitse birebire, no gukira kwanjye kuzaba kunini. Niba mwigiraho gakeya ndetse ntanemera kwigishwa nawe, gukira kwanjye nako kuzaba kugufiya. Yemwe abarushye n'abaremerewe nimunsange ndabaruhura, ariko kandi nimwemere kuba abagaragu banjye munyigireho. Icyo Yesu agusaba kugira ngo ubashe kuruhuka mu buryo buhoraho kandi ibikomeretsa bigihari, ubashe gukira ibikomere ibikubabaza bigihari, nuko wakwemera kumwigiraho. Yesu uremera kumwigiraho kugira ngo nawe uyu munsi uhabwe uburuhukiro bwo mu mutima. Imana yacu itugirire neza. Hari abantu bakiriye agakiza, hari abantu bakijijwe ndetse bahaye byinshi Yesu, yewe baretse ibyaha, bafite ibyo bigomwe, ariko banze kumuha ku mibabaro yabo. Hari umuntu ukubwira ngo ngewe narababaye, sinshobora no kubyibagirwa. Nuvuga ngo imibabaro ye arayikomeje, arayigundire, nubwo imwica, nubwo imugirira nabi, ariko ntiyemera kuyiha Yesu. Kugira ngo rero uruhuke, ugomba gutera intambwe kwemera guha Yesu imibabaro yawe. Hari urugero tubona mu Itangiriro ibice 37 murongo 35, ni Yakobo se wa Yosefu. Bamaze kumubikira ko Yosefu yapfuye nubwo bamubeshyaga, yaravuze ngo nzarinda njya ikuzimu, nzasanga umwana wanjye ikuzimu nkirira ngifite agahinda. Bibiliya irambwira ngo abahungu be n'abakobwa be baraza bafatanya nawe kurira, bagerageza kumuhoza, ariko akora indahiro. Aravuga ngo nzarinda njya mumva, nzarinda njya ikuzimu nkiririra umwana wanjye. Hari abantu benshi banakijijwe bafite agahinda kabo bagakomeje muri ubwo buryo, bavuga ngo nzarinda mpfa ntamubabariye, nzarinda mpfa ntibagiwe, nzarinda. Bavuga ngo imibabaro arayikomeje, yaretse ibyaha, yaretse ibindi bintu byinshi, yahaye Yesu igice kinini cy'ubuzima bwe, ariko imibabaro arayikomeje. Imibabaro yawe nutayiha Yesu irica wowe, iravuna wowe, irababaza wowe, irakugirira nabi muri none. Yesu arifuza ko wayimuha ukemera ugaseda, ukamubwira ati Yesu ngwino nkize, niko ko narababaye, niko ko narahemukiwe, niko ko negiriwe nabi n'abantu Satani yakoresheje, ariko ufite imbaraga zo kuba wanyiza. Ntugire indahiro imeze nk'iyo Yakobo yagize avuga ku mwana we. Imana yacu itugirire neza. Uru rugendo rwo kwigira kuri Yesu, kuko yavuze ngo tumwigireho, nuvuga ngo tumwigane, ibyo dusaba gukora aba ari ibyo dukora. Kwigira kuri Kristo birankiza, ni njyewe bwa wa mbere bigirira umumaro, bigenda binkiza buhoro buhoro. Umutima wanjye ukabaho udakomeretse, ugituye mu isi ikomeretsa, ugituye mu isi ibabaje, irimo ibibabaza byinshi, ariko umutima wanjye ukabaho uri muzima, warakize kubera kugenda nigira kuri Yesu. Kuko twasanze nubwo aruhura abarushye n'abaremerewe bose, ariko afite icyo abasaba. Aravuga ngo nimwemere kuba abagaragu banjye munyigireho. Uyu munsi wongere intambwe cyangwa se umuvuduko cyangwa se speed ukoresha mu kwigira kuri Yesu. Nuyongera uzabyungukiramo muri none mu buryo butangaje.
kumwigiraho ariko kandi ntabwo natinya kuvuga ko ari urugendo, ntabwo ari ibintu dushobora ngo pafu mu kanya gatoya, ahubwo ni urugendo, ni uruhererekane rw'iminsi kugenda mwigiraho buhoro buhoro. Ni ukuvuga ngo ni umurimo, ni urugendo nzarangiza ariko mvuye hano ku isi kwigira kuri Kristo, kuko nta na rimwe nzavuga ngo narangije ibyo yagombaga kunyigisha byose, narangije kubikora nk'uko yabishakaga byose. Oya, ni urugendo, ariko icyangombwa ni ukudahagarara muri urwo rugendo umunsi ku wundi, nkitoza kwigira kuri Kristo, kugerageza gusa nawe, kugerageza gukora ibyo nsaba gukora bimpindukirira ari njyewe bibyariye inyungu, adafite umutima umeze nk'uw'umwana mutoya. Ibi ngibi impamvu mbihereyeho arabishimangira inshuro nyinshi mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo, birimo muri Mariko, birimo muri Luka, birimo kumera nk'abana batoya. Ese umwana mutoya utaragira ubwenge bwinshi no gutekereza kwinshi yababajwe bimera bite? Uzi ko yongera mu kanya gato akamera nk'umuntu utari wababajwe? Uzi ko yongera agasekera aba bantu bamuhemukira? Ntabwo nkubwira ngo ube naifu ugira ubupfapfa n'ubuswa, oya, ariko ndakubwira ngo urinde umutima wawe bizenda gusa nk'uko umutima w'umwana mutoya umeze. Ibyo icyo ni kimwe mu byo adusaba kumwigiraho. Ni ibintu bike yanafashe, ariko ubundi Bibiliya yuzuye ibiduhamagarira kumwigiraho byinshi, yuzuye ibiranga uburyo dukwiriye kumwigiraho byinshi. Niyo mpamvu dukwiriye kuyisoma kenshi. Ntabwo wamenya n'uburyo ukwiriye kumwigiraho utamenye n'ibyo agushakaho, utamenye n'ibyo agusaba. Urundi rugero yaratubwiye bisa nanone nk'ibigoye ndetse n'ibitangaje, aratubwira ngo dusabire abanzi bacu umugisha. Tekereza umuntu ukwica, umuntu ukwanga, umuntu urimo akuroga, umuntu urimo gupangira imigambi mibi, hanyuma Yesu agatinya kugira ngo umukunde, nurangiza unamusabire umugisha. Ibyo ngibyo nanone ni urugendo rwo kumwigiraho. Ibyo ngibyo nagira ngo ubwire ko ubyungukiramo si umwanzi wawe gusa, ngo nuko utamwishyuye, nuko utihoreye ku byo yagukoreye. Umuntu uzungukiramo bwa mbere ni wowe. Ni ukuvuga ngo iyo ndimo saba imbaraga z'Imana, nkabishobozwa n'Imana, gukunda umuntu nyanga, kumwifuriza umugisha, kumusabira, burya njyewe igikomere ntigishobora kumfata. Ni ukuvuga ngo ndakira cya gikomere yari arimo kunteza. Kwigira kuri Kristo rero ni urugendo, nkuko nakomeje kubivuga, rw'iminsi dufite hano ku isi, ariko niho umuntu akirira. Mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho, nibwo muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Gukira igikomere ni iki? Ni ukwakira uburuhukiro bwo mu mutima, umuntu akabaho aguwe neza, yaratuye imitwaro ye Kristo, yarabashije kubabarira. Arongera akatubwira nanone ngo dukunde kumwigiraho, nanone ngo dukunde Imana. Luka yabivuzeho neza. Ubundi ibi ngibi tubibona, gukunda Imana n'ubugingo bwacu n'imbaraga zacu n'umutima wacu wose, tubibona mu Isezerano rya Kera, tukongera tukabibona nanone mu butumwa bwiza inshuro enye. Ni ukuvuga ngo birashimangiye muri Bibiliya. Ariko Luka yabivuzeho neza mu gice cya 10 umurongo 27, we yavuze gukoresha ibice byose. Yaravuze ngo mukundishe Uwiteka Imana yanyu umutima wanyu wose, ubugingo bwanyu bwose, imbaraga zanyu zose n'ubwenge bwanyu bwose. Ahubwo abantu bagira ngo gukunda Imana ni ibintu bizadufasha tukazajya mu ijuru gusa, tukazabana n'Imana mu ijuru gusa. Oya, gukunda Imana n'ibyo bice byose ntagize igice na kimwe nisigaje, bikiza umutima wanjye ku rwego ntabasha kukubwira. Uko uzagenda ukunda Imana, niko uzagenda ugira umutima worohewe, niko uzagenda ugira umutima urimo amahoro menshi, niko uzagenda ugira umutima ubasha kubabarira abakwanga n'abaguhemukira, niko uzagira umutima udafite umuntu wikomye, udafite umuntu ubitse, udafite umuntu wifuriza inabi, atari uko abakwanga babuze, atari uko abahemuka babuze. Kuko nko nabivuze, ku isi hari abantu babiri, hari abakoreshwa na Satani, hari n'abakoreshwa n'Imana. Kandi abo ngo tuzabasanga ahantu hose, tuzabasanga mu nsengero dusengeramo, tuzabasanga mu miryango yacu, mu bavandimwe bacu, mu miryango twashatsemo, aho twiga, aho dukorera. Abo bantu b'amoko yombi uzabasanga ahantu hose, uzabasanga yewe no mu madini yose. N'amadini arimo avuga ko yigisha inyigisho turimo tugana mu ijuru, dufite umwuka wera n'ibindi ngibyo, naho uzasangamo abakozi ba Satani. Rero gukunda Imana muri izo nzego, uko nguko Luka yabivuze, ugakunda Imana n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose, n'ubugingo bwawe bwose, nta gace n'akamusigaje, bizatuma ugira umutima urimo amahoro menshi. Ntago inyungu yo gukunda Imana no kubaha Imana ariyo izamperekeza gusa kugira ngo nzajye kubana n'Imana mu ijuru. Oya, birampa amahoro ndi ahangaha. Ni ukuvuga ngo abantu bakunze Imana, abantu babanye n'Imana neza, biraborohera gukira ibikomere kandi ibikomeretsa bigihari, biraborohera gutunga amahoro n'umunezero kandi ibyangiza bigihari. Ikindi navuga ahangaha ndimo wenda ngana ku musozo, nuko mu bintu umwuka wera akora harimo gutanga ibyishimo n'amahoro. Impamvu nifuza kuvuga ku mwuka wera nuko ibikomere bya cyane byageze indani, ntabwo ushobora kubikizwa n'abapsikologe, ntabwo ushobora kubikizwa no kuganiriza abakansera n'abandi bantu bose bajya inama. Ibikomere by'ibwina indani mu mutima bikizwa n'Imana. Hari uruhare rero rukomeye rw'umwuka wera mu gukiza ibikomere. Kandi mwibuke yuko Yesu yarivugiye ngo ntibishoboka ko abisi bamuhabwa. Ni ukuvuga ngo uwo ni umwihariko
w'abakristo, ni umwihariko w'abantu bahaye Yesu ubuzima bwabo. Ntabwo Mwuka Wera tumuhabwa kugira ngo tuvuge mu ndimi, tuzisobanure, tugire amayerekwa, tugire inzozi, tugire ubuhanuzi n'ibindi. Ibyo byose arabikora. Tugire impano nziza dukoresha mu bwami bw'Imana, ibyo byose arabikora. Ariko hari ibintu Mwuka Wera atanga abantu bise badashobora guhabwa. Ni ukuvuga ngo uwo ni umwihariko w'abana b'Imana. Nagira ngo nkubwire ngo ukingurire Umwuka Wera umutima wawe, wemere kugira ngo aguhe ibyishimo birenze ibyishimo naturel, wemera guha amahoro birenze amahoro asanzwe nzanirwa nuko ibinzengurutse ari amahoro. Uwo ni umurimo ukomeye Umwuka Wera akora muri twebwe. Tubibona mu Bagalatiya igice cya 5:22-23. Iyo tuvuga ku mbuto z'Umwuka Wera, haravuga ngo ariko rero imbuto z'Umwuka Wera ni urukundo. Ni ukuvuga ngo umuntu wampemukiye, umuntu nyanga, nshobora kumukunda kubera Umwuka Wera. Mu buryo busanzwe bwa karemano ntibirimo, kuko aranyanze ndetse aracyanabikomeje. Burya umuntu yakwanza ariko akaba yaragiye mwaratandukanijwe cyangwa atagikomeje gukora ibyo bikorwa by'urwango, byanashoboka ko wanamubabarira. Ariko reka mvuge unyanze kandi akibikomeje, urimo kungirira nabi kandi agikomeje iyo nabi. Mu Mwuka Wera, mu mbaraga Umwuka Wera atanga, harimo imbaraga z'urukundo. Ni ukuvuga ngo mu mbuto z'Umwuka Wera harimo urukundo rutari urukundo rwa karemano, rutari urukundo nkura mu kinyabupfura nakuye iwacu. Oya, urukundo mpabwa n'Umwuka Wera. Si urukundo gusa, aravuga ngo ni ibyishimo. Iyo umuntu akomeretse, ibyishimo biratakara. Nicyo kintu cya mbere kigenda. Ariko Umwuka Wera mu bintu atanga harimo n'ibyishimo. Umuntu rero wakize ibikomere, ikintu kimuranga ahorana ibyishimo bidashira. Ibyishimo nagira uyu munsi ntago ari ibyo mpabwa wenda n'ibyiza bizengurutse n'umuryango mwiza n'ibindi bitandukanye. Ni ibyishimo mpabwa n'Umwuka Wera. Kubera iki? Kuko namwemereye akaza agatura mu mutima wanjye, kuko nemeye gukunda Imana n'umutima wanjye wose. Mwibuke ko ibi bintu bidashoboka kwa bisi babihabwa, kuko ni umurimo ukorwa n'Umwuka Wera. Wagatanga nanone n'amahoro, kwihangana, kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Ni ukuvuga ngo gukira k'ukuri, kugira ngo umuntu akire ibikomere kandi ibikomeretsa bigihari. Nakubwira ngo kuba muri Kristo neza. Nagira ngo ufate akanya urebe ubuzima bwawe. Ni akahe gace waba warasize hanze utamuhaye? Ni hehe waba warisigarije utemeye kumurekurira rwose? Hari umuntu ushaka kuvuga ati ariko njye narakijijwe, numva ngerageza gusenga, numva ngerageza gukora ibyo ngomba gukora. Nkuko navuze ngo kwigana Kristo, kuko yatubwiye ngo munyigireho, ni urugendo. Ni urugendo rutazigera rurangira nkiri hano ku isi. Ni urugendo nzabamo kugeza umunsi nzavira muri uyu mubiri. Mu rugendo aho ugeze rero, ongera wigira imbere. Ongera wigira imbere mu kumwigiraho, niko uzakira igikomere kandi ibikomeretsa bigihari. Nongere ndagize nkubwira ngo nta garanti muri iyi si kutazakomereka. Uzakomereka kereka isi yose ikijijwe, kandi ntabwo bishoboka. Kristo azarinda agaruka gutwara umugeni we hakiri abanyabyaha. Ndetse uko tugenda dusatira iminsi ya nyuma, Satani azarushaho gukorana umwete mwinshi. Kandi Satani abazakoresha ntabwo abari kure yawe, ko abari kure yawe ntabwo bakugeraho, ntabwo bakubabaza. Azakoresha n'abakuri bugufi. Ariko twasanze muri Kristo bishoboka ko twagira amahoro. Yesu yarabyivugiye, aravuga ngo mwisi tugira imibabaro, niduhumure yanesheje, ngo ariko muri we tugira amahoro. Rero wakire amahoro Kristo atanga, umwinjiremo nk'uko umuntu yinjira mu buturo akimarirayo wese, nagira agace na kamwe usigaza hanze. Imana iguhe umugisha, Imana ikugire neza. Reka nongere mvuge aya magambo, nkubwire ngo gukira ibikomere birakomeye, ariko kandi biranoroshye. Bikomereye bandi abantu batari buhitemo kwigira kuri Kristo mu buryo buhoraho kandi mu buryo bwose. Abo ngabo birabakomereye cyane, ndetse nta nubwo byanashoboka. Ndetse rwose icyo gikomere wabana nacyo, yewe nta nubwo wabana nacyo gusa, ko igikomere burya gihamagara n'ibindi. Iyo umuntu yakomeretse biroroshye kongera gukurura ibindi bintu byose bikomeretsa. Ni ukuvuga ngo wahorana nabyo n'ibindi byose bikazaza byiyongeraho. Ariko muri Kristo birashoboka ko twahagirira amahoro. Uwatubwiye ngo yemwe abarushye n'abaremewe nimuze munsange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho. Anashaka kumwigiraho kugira ngo ugire amahoro. Mu Mwuka Wera, mu mbaraga z'Umwuka Wera, dusanze ko bishoboka ko umuntu yakwakira ibyishimo, ko umuntu yakwakira amahoro, kandi ibibabaza n'ibikomeretsa bigihari. Abantu bafite amahoro uyu munsi ku isi, abantu bafite ibyishimo uyu munsi ku isi, ntago ari abatuye kure y'ibyago, ntago ari abatuye kure y'amakuba, ntago ari abaturanye n'abantu beza gusa, ntago ari abafite imiryango myiza gusa, ntago ari abatunganiwe mu buryo bwose. Oya, ni abantu bafite gukora kw'Imana mu buzima bwabo. Ni abantu bakinguriye Umwuka Wera, batagize agace na kamwe basigaza. Rero Imana iguhe umugisha, umenye neza mu mutima wawe ko bishoboka ko umuntu yakira ibikomere kandi ibikomeretsa bigihari. Ariko ibanga si irindi, ni ukuba muri Kristo neza. Kuba muri Kristo ni ubuturo, ukinjiramo wese nta gace na kamwe usize hanze. Birashoboka
ubishaka mwuka w'Imana yabigushoboza n'umwemerera. Reka nongereho iki ngiki ku bantu bari barahize ko batazarikura agahinda kawo. Niba nawe ufite ingamba zimeze nk'izo Yakobo yari afite igihe yavuze ngo nzarinda njya ikuzimu, nzarinda mpfa, bazarinda bampamba ntakize umubabaro ntewe n'umuhungu wanjye Yosefu. Iyo ni ingamba mbi itagukwiriye. Uracyafite imyaka yo kubaho, ibyakubabaje birahari, ni koko wera byarakubabaje ndetse na cyane nkuko navuze ngo nasanze hari imibabaro myinshi umuntu ashobora gutega amatwi akagira ngo ni filime. Rwose iyo mibabaro irahari, nta nubwo nakurenganya, sinawe wabyiteye, nta nubwo ari niko Imana yakwanze cyangwa yakuretse. Twasanze ari uko isi itwawe n'icyaha, itwawe n'imbaraga z'umwijima. Ni ukuvuga ngo hari abantu bakorera Satani bazakomeza kukubabaza, ariko wifata mwe n'uwo muhigo wo kuvuga ngo nzarinda mpfa gifite agahinda k'ibyambaye. Oya, emera ubizanire Yesu arakuruhura, wemere kumwigiraho, uraza kuruhuka, uraza gukira igikomere kandi bikomeretsa bigihari. Imana iguha umugisha, Imana ikugire neza. Birashoboka ko twatura muri iyi si ikomeretsa, ariko twebwe dufite amahoro tubonera muri Kristo Yesu. Hanze ye nta garanti, hanze ye ntago wabishobora, ariko muri we byashoboka. Imana iguha umugisha. Reka twongere dufatanye gusenga. Urakoze. Data, mu izina rya Yesu nongeye kugushimira urukundo rwawe rwinshi, ndagushimira ineza yawe, ndagushimira imigambi myiza ufitiye inyoko muntu, ufitiye abahungu n'abakobwa batuye hano mu isi. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo kuko wakunze abari mu isi cyane byatumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Muri Kristo niho dufite uburuhukiro. Yarivugiye ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimunsange ndabaruhura. Abana bawe bateze amatwi iki kiganiro njya guhara ku ngoma, harimo abakomeretse bikomeye, batabasha no kuvuga, badafite wenda n'uwo babwira kuko bamaze gutakaza icyizere ku bantu bose. Ndasenze mwuka wera kugira ngo ubasange maze ubinjize muri iki kiruhuko kibonera muri Kristo Yesu. Niho honyine kibonerwa, niho honyine hari ubuturo buzima umuntu yakwakirira amahoro, agakira, akagubwa neza. Ndasenze mwuka wera kugira ngo ukore ku mitima yabo kandi ubakize. Abo ngabo bari baragambiriye kugundira agahinda kabo no gukomeza ibyababayeho bakanga kubirekura, bahemukiwe n'abantu, bagiriwe nabi n'abantu, barabigundiriye, barabikomeje, bakumva ntibabirekura, bakumva ntibatandukanywa nabyo. Ndakwingize kugira ngo imbaraga zawe zibasange muri uyu mwanya, bemere kubiguha kuko niwo bashije kubyikorera, maze imitima yabo ikire, iminsi basigaje bakira hano ku isi bayiberemo amahoro, bakire umudendezo ubonerwa muri Kristo Yesu, bakire bya byishimo bizanwa n'umwuka wera. Ni koko birahari, turabahamya, hari abahamya hirya no hino mu isi bahamya umunezero baboneye muri Kristo Yesu, bahamya guhozwa baboneye muri Kristo Yesu, bahamya amahoro n'ibyishimo no kugubwa neza baboneye muri Kristo Yesu. Reka nawe bimubere umugabane uyu munsi. Urakoze, nongeye gusabira umugisha abakozi bawe bakora uyu murimo, bagire neza, bagwiriza imbaraga, mwuka wera nabashoboze kugira ngo irijwi ryabo mwami ribashe kugera kure, barushye n'abaremerewe hirya no hino baruhuke, ababaswe n'ibyaha babohoke, agakiza kagwirire mu mitima y'abakumva mwami hirya no hino. Urakoze, icyubahiro cyose nikikugarukire, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, murakoze cyane.